Bite? Bite we? Ni wowe uri Bite? Haguruka kugaragara. None se ufite icyo kibazo? Imbeho. Ese kuri guhirira. Baho tugende mu rugo. Tugende mu rugo ngo icyo Bite byawe kutavuga ego titira urakonje se nirizuba witwa ndeze rego witwa nde witwa nde Indera ufite iki kibazo se imbeho nirizuba uvuye he ntabwo uzi ukuntu witwa Indera ndabigenza urarwaye se urarwaye iki urarwaye oya gutitira uvuye he se uvuye he indege siri he indege ni ikuzanye hariya yego none se indege isijya indege nari nyifite mu mufuka arayibye uje mu ndege iri mu mufuka uzi ukuntu witwa se uzi uko witwa Indera yego niho iwanyu Indera se yego wanyu ni Indera oya ndege uri kumucanga none se witwa nde Indera mfite imbeho ngaho mbwira iwanyu ni he byancanze okay urakonje yego ngiye kandebe ko ari umwenda wa musaza wanjye muhe wambaye mwenda wambaye bikanze wowe wicaye nyine utuye burya iyo mvuze kwicara icyo reka ndebe ko hari uwambaye ambara iyi pantaro urebe ko igukwira sinzi nishobora kuba nini nise umeze neza ya ikanambare
reka nambare nese nuko bambara ipantaro bayambara bayicishije mu ndakonje mutwe mfite imbeho apara iki dore kuramo nkwereke ipantaro bayambara gutya ntabwo bayambara uko nguko oya ogodi uyambaye nabi mfite imbeho uyambaye nabi do imifuka ijyamo imbere mfite imbeho ngaho wihangane ndebe ko mbona umupira cyangwa ishati sibyo ambariye ngiyo oya icyari kuba yamba icyo nkwereke shyiramo ambara uko dore ni uko na hariya hirya shyiramo uko ngafunga kugira ngo udaguma gukonja bafunga gutya fata uko gutya noneho urumva ushyushye none se bite byiza ni byiza urashonje urashonje ya agaconje na n'ubu sindamenya ukuntu wageze hariya naje mu kanya indege isiga hariya mpita nyibika mu mufuka none se urarwaye urarwaye ndaruka gusa ntabwo ndwaye ndaruka gusa ngo ikintu cyo kunywa se gushakira akantu ko kunywa yego Nyabarongo urujaga Nyabarongo nishaka kunywa mbwira ikintu ushaka kunywa Nyabarongo se ko hano ntayihari Nyabarongo ko hano ntayihari nguha amazi ya Nyabarongo ariko kuri umusazi yego umusazi mujyane kukuvuza nitwa Indera byancanze ibyawe reka ngushakire ikintu cyo kunywa sibyo Inkwa ni Nyabarongo se wambwiye nkuzanira icana ngaho inkwa Nyabarongo si wambwiye ngo mbare nkuzanira se iri ni Nyabarongo ngaho ndi kwibaza umuntu wakugejeje hano aya masaha ko ufite ubwoba se